ibihe byiza kuri wowe ukoze subscribe kuri Kasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesu kizo mpanga icyongere mu nguba umwami uwo bagore banyarwanda banyarwanda kazingira ngo murabizi hano kuri Kasuku Media TV nkuko nababwiye ngiye wakazi nkora ndagenda nkazenguruka hirya no hino kubyagiye bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga tukabiza raro kuri Kasuku Media TV tukabigorera ubugorora ngingo cyangwa se wenda tukabikorera analyse tukareba ijambo kurindi uwavuze ibi bintu yabivuza gambiri iki bimeze bite ibyo ngibyo rero nibyo nkora kwa badukurikira 5 kwa 5 mwebwe mumaze kubimenyera ari nayo mpamvu mutaturambirwa ngira ngo haciye iminsi mike cyane havuzwe iby'urupfu rw'umusaza bita Twagiramungu Faustin upfuye akenyutse apfiriye mu gihugu cy'u Bubiligi apfuye afite imyaka 75 y'amavuko uyu musaza Twagiramungu numwe mu bantu nagiye nkoraho ibiganiro byinshi cyane ndetse numwe mu bantu nagiye ngira inama inshuro nyinshi cyane ari nayo mpamvu wenda mwagiye mubona abantu ku mbuga nkoranyambaga bamwe na bamwe bagenda bavuga ngo Jesu kizo mipango turagira ngo noneho uzadushakire utumenyere iby'urupfu rwa Twagiramungu Faustin urupfu rwa Twagiramungu Faustin nubwo wenda bamwe mu bantu bakomeza gushaka nkaho babiri gitisha cyangwa se babiyobya bitewe n'impamvu runaka inyungu runaka babifitemo Twagiramungu Faustin uyu musaza yigeze kubaho premier ministre w'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko nyuma yahaza guhinduka u Rwanda yamye aharanira ko Rwanda aza gushaka kurwongera kurusubiza mu icuraburindi ndagira ngo wenda tukibukiranye cyangwa se wenda tunafatanyirize hamwe gutekereza zimwe muri discours za Twagiramungu zigenda zibigaragaza uburyo Twagiramungu yagiye agaragaza ngo uburyo FPR ishaka riri ku buyobozi kuri ubu ngubu agenda agaragaza ko ngo FPR ngo ari ishyaka rihotora abantu ngo mu Rwanda nta burenganzira bw'ikiremwa muntu buhari yagiye avuga ibintu byinshi cyane byinshi cyane ndetse bagenda banamunyomoza ari abantu benshi kugeza amaginga ya ngaya ngira ngo wenda ibintu byose Twagiramungu yagiye avuga abatuye mu Rwanda bo nibo bashobora gutanga ubuhamya reka wenda ngiye wendeke kwigira umutanga buhamya gusa genyine abatanga buhamya bo ni benshi kuko buri munyarwanda wese utuye mu Rwanda yaba umutanga buhamya yavuga ko mu Rwanda nta mahoro hari ariko nta gihugu gifite amahoro nk'u Rwanda mubona abanyamahanga bo bwabo bashobora kuba bakwihera iki bakwihera ubuhamya ni nayo mpamvu jyewe nashaka kuza hano ngomere nk'umutanga buhamya ngira ngo wenda wowe muntu dukurikira 5 kwa 5 nawe ubwawe ubashe ko wakwikorera investigation ibyo wenda reka tubiveho tujye ku mpamvu nyamukuru yatuzinduye impamvu nyamukuru yatuzinduye niyo kumenya ngo Twagiramungu Faustin niki cyamwishe yes mu Bubiligi niba twavuga ko ari ishyaka niba twavuga ko ari igikundi cy'amasarigoma nta wamenya so habayo abana bakomoka ku ntera hamwe abangaba bakabara barise ngo ni jambo ACBR muri aba bana bakomoka ku ntera hamwe bagiye bigishwa ndetse bagenda bashyirwamo icengeza amatwara ry'ababyeyi babo ndetse n'abandi bagenda babashyiramo iyo myumvire ikocamye n'uwo Twagiramungu nawe yarari mu bagendaga babashyiramo iryo cengeza amatwara uyu Twagiramungu abo bana bakomoka ku ntera hamwe bagiranye nawe ibirori ngira ngo wenda nabibwiye n'abantu muze kuza kugenda murebe murebe igenda avuga ibyo bintu Twagiramungu aza kugirana ibirori nabo bana bakomoka ku ntera hamwe uwitwa Ruhumundi zambonye umutwa aza gukubita uyu musaza ngo ni Twagiramungu amukubita ibintu bikomeye cyane bamaze gusinda urumva ko abenshi iyo banasinze bahita bongera bakibuka ibya papa wabo n'ibiki byose ubwo bashwanye ngo yuko Twagiramungu sinzi ibintu yaravuze aho ngaho urumva ko Twagiramungu nkuko yita rukokoma nahageze hose afunga umutwe so witwa Ruhumuriza mbonye umutwe ngo yamukubise ibintu bikomeye cyane amurangaza gatuza Twagiramungu ajya kurwarira mu rugo biba ngombwa n'ubundi ko apfa
none ndagira ngo nibarize abantu bakomeje kubihisha kuba mwahisha ko twagira mungu yakubiswe akaza kurwanira mu rugo agapfa nukubereye ko byari byaranavuzwe na mbere yakimara gukubitwa ibyo ngibyo reka wenda tubyihoreje twagira mungu nakomezaga kugenda mugira inama hirya no hino kumbuga nkoranyambaga mubwira nti twagira dorurashaje va muri ayo matiku namanjwe wirirwamo ugaruka iwanyu mu Rwanda uzufatanye n'abandi banyarwanda kurwubaka dore ko ni wanyu icyangugu aho bavandimwe bawe na bene wanyu bari wanasize nta muri rubayo kuri ubu ngubu his excellence yamaze kugezayo buriya ni mbandi n'ikintu cy'ambere ngo cyababazaga abantu batuyanye na twagira mungu ubwo najyaga kubasura nukubona ngo yarigeze ko premier ministre w'iki gihugu cy'u Rwanda ariko iwaba hakomoka kwivuka atarigeze hajyana umuriro ibyo ni bimwe mu bintu byagiye binanditse cyane bajyaga bavuga baterya ngo ruko komaze shaka ko byamunaniye urumva n'utuntu nk'utwo ngutwo wenda nanjye nza kongera mako kuvuga ngo naramuheneye cyane ubwo nagenda namugira inama so ndagira ngo wenda mbwire abantu batari basanzwe banabizi kubera ukuntu ngewe ruko koma nagiye mugira inama kenshi na kenshi akanga kunyumva nafashe initiative yo kuba noneho ngewe najya no kumuhamba ubu tuvugana amaginga yangaye ngiye kujya ku kibuga cy'indege kwita iki yanjye bwite nerekeza mu Bubiligi ngiye guhamba uyu musaza rukokoma ndetse biraza no kuza kumfasha kuba naganiriza abantu bari aho ngaho kabereka ukuntu uru Rwanda rwacu nta muntu numwe ruheza niyo purpose wundi nta muntu numwe ruheza hari benshi cyane bajya bagomera runo Rwanda ariko bagarutse bakaganirizwa bagasubizwa mu buzima busanzwe ano mama murakunda kubwira twagira mungu nkamubwira n'abantu benshi cyane bakoze n'ibya bikomeye cyane ariko bagarutse mu Rwanda kuri ubu ngubu bakaba batuye neza rwose ikibazo gihari mu gutaha no kuba wataha nabi ugataha uzana ubundi uhungiye umutekano w'abanyarwanda icyo gihe mpamya neza ntashidikanya ko udashobora kurara kabiri utaragezwe imageragere abahungu baragusama bagahita kujyana imageragere ako kanya ntago warara kabiri wowe ukaza ugahungiye umutekano w'abanyarwanda ugatuma abantu barara badasinziriye direct bari imageragere ariko uramutuje utuje nta kibazo ufite gahunda n'ubundi yo kubaka uru Rwanda ubaho nk'abandi baturage bose nta kibazo iyo mpamvu rero abantu benshi cyane ndabizi hari abantu benshi cyane babeshwa bakabashuka ngo ugiye mu Rwanda bitewe n'ibyo wavuze ibi nibi bitewe n'ibyo wakoze ibi nibi ndeba nk'abo bana bakomoka ku ntera hamwe abo bana ngo ni jambo ACBL abo bana nubwo bakomoka ku ntera hamwe ibyaha byabase ntago bashobora kubiryozwa gusa simvuze ko base badashobora kuzano ngo babure kubazwa ibyo bakoze oya ariko abana nta genocide bakoze icyo gusa wenda bashobora gukorerwa mu kuza bakaganirizwa ariko kwa kundi kugira ngo imyumvire ko camye bagire bayibahinduremo babereke ko ubungu w'abanyarwanda rumwe ibyo byo kuvuga ngo ivangura moko ry'abahutu n'abatutsi n'abatwa babereka yuko ritagihari ubungu wari gahunda ya ndi umunyarwanda bundi ukagenda ukicara aho ugomba gutura n'ibiki byose nta kibazo na ukiberaho nk'abandi banyarwanda bose mu mudendezo ibyo ni ibintu duhora tubwira abantu tubwira ariko abantu ntabwo bashaka kumva barashaka gupfira hanze nk'imbwa koko kweli uri umunyarwanda ikintu kindi cyo kinsetsa ni kimwe n'ukujya kubona ukabona umuntu yirirwa se by'u Rwanda yirirwa tukumukuru w'igihugu cy'u Rwanda ariko bamugeraho
abantu begeranye nawe babazungu n'ibiki byose bakambaza ngo where you from, ngo from Rwanda koko wiri gusebya Rwanda kweri. Ese mutekereza ko abazungu bafata gute cyangwa se wenda abandi banyamahanga babafata gute wiri gusebya igihugu cyakubyaye? Abandi bantu bagakwiye kuba bari proud ibihugu byababyaye, ariko apana kwiri gusebya igihugu. Rimwe na rimwe nkunze kubwira abantu, nubwo wenda waba udafite ubwenge bwo mu ishuri, buno tugenda guhaha ku ishuri bwa za physique na mate na za biology na za chimie, ariko mujye mugerageza ibishoboka byose munakoresha common sense. Common sense igufasha iki? Common sense igufasha gutekereza nibura kabiri ku bintu ugiye kuvuga, ku bintu ugiye gukora. Ibaze kuba wakumva ko iki gihugu cy'u Rwanda cyabayemo genocide yakorewe abatutsi mwaka w'1994 cyakongera kigasubira muri ibyo bihe, bitewe n'imvugo zawe, bitewe n'ivangura ryawe. Urumva kweri mwajye murakoresha common sense? Ikindi kintu cyo kimbabaza ni ukubona hari umuntu wirirwa harabika igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bwacyo, ariko naho ngaho mu mahanga atuye nta nisambu ahagira, nta n'inzu ahagira, kandi naha bafite bene wabo amasambu, wenda cyangwa se baranasize amasambu yabo n'ibiki byose. Maze ugasanga umuntu yirirwa abeshya ngo ibintu byagize ngo byabo ngo leta ngo yarabijyanye ngo yagize gute. Iki ni ikinyoma nagiye mbona kenshi na kenshi, bamwe mu bantu twita ibigarasha ndetse n'interahamwe ziri hakurya hino hakurya no hakuno zibundabunda mu bihugu by'amahanga, zagiye zikoresha mwene izo turufu zigaca muri za HCR zo muri ibyo bihugu kugira ngo babashe kuba bagi Burayi. Ariko jyewe ndi umwe mu bantu babasuye mu ngo zabo, ndetse n'uwo twagira mu ngo wapfuye nawe ni umwe mu bantu nasuye, wagendaga abeshya yuko isambu y'iwabo ku itongo ry'iwabo ngo FPR yahajyanye. Ariko naganirije abaturage ndababazanze iri sambu yo kwa Twagiramungu ni yande ubu ngubu n'indu yirinda n'indumeze gute? Ati ni bene wa mwoka byara ndongera ngera aho bita kwa Denise za neza, nawe yari yarabeshye yuko amasambu yabo yanyazwe. Reka mbabwize ukuri, iyi leta ntago ari inkene cyane ku buryo ajya kunyaga isambu ya metero imwe kuri ebyiri. Sinzi niba wenda icyo gihe abantu bajya banatekereza ku buryo bagiye kuvuga. Leta y'u Rwanda ntago ari inkene byo kuvuga ngo igiye kujya kunyaga amasambu y'abaturage. Irimo irabwira abaturage baze bave mu bujiji barimo, baze batahuke tufatane kubaka u Rwanda, uwazanye ubwenge aburahuye iyo ngiyo mu mahanga abuzane kugira ngo tubifatikanye twunge tubyunge hamwe twubake u Rwanda, tugire inganda zikomeye, tugire ibiki n'ibikomeye n'ibyo. Barimo bariyingira abantu kuza bagatahuka, nibo bashaka se kujya kunyaga amasambu? Tujye tuvuga rimwe ibintu dukoreshe icyo bita common sense cyangwa se logique, so urugendo rwanjye ndabona rugiye no kwegera, amasaha arimo aragenda yegereza, ndimo ndashaka kugenda nerekeza mu Bubiligi aho bagiye guhamba Twagiramungu, kuko ntago mbizi neza niba bashobora kuba bashira isoni bakamumanukana mu Rwanda kuza gushyingurwa iwabo, kuko nabo baba bumva biteye isoni, kandi rwose ntanu wababuza kuza gushyingura Twagiramungu mu Rwanda. Uko niko kuri babwira, ariko kubera isoni n'ikimwaro baba bumva bafite isoni. So jyewe ngiye kuzamuka, ubwo turagenda tubana gatanu kuri gatanu. Buri update zose murabizi imbuga nkoranyambaga zanjye ndagenda mba updatinga. Impamvu umuntu akora ibi ngibi si ukuvuga ngo nuko wenda umuntu afite ibya mirenge byo gutakaza, ariko impamvu umuntu akora nk'ibi ni ukugira ngo tubagaragarize noneho bya binyoma birirwa bavuga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, murebe namwe abantu babivuga baribo. Ibaze nk'ubu ngubu kuva naho Imana yapfa ntimwigeze mubona ahantu ngo yahambwe, ariko baracyakoresha imbuga nkoranyambaga yakoreshaga bajijisha abantu yuko naho Imana ariho. Wambyumvi? So
ufite no kujya kubona ukabona twagira mu nawo murambo we barawushinyaguriye impamvu rero mba ngiye gutya no kugira ngo making a show neza yuko witwa twagira mu ngahambwe nk'umwe mu basaza nakomeza kugenda ngira inama buri munsi nubwo yenda yanze kunyumva gapfa nk'imbwa ariko nagiye mugira inama kameme mugira ni inama yo gutahuka arabyanga so kwera ko nagiye mugira inama kenshi navuze nti reka wenda nanjye nikoremo gakiya mu mufuka nje no kumuhamba danone cyo nabigenza ntera so abanyarwanda kazi ngira ngo murabizi ko mbakunda kandi mbaboza ku mutima impamvu mukunze kumbona hangaso uko ngundi biganiro bya YouTube abwo ruko gyewe mancaka kubahereza makuru ya nyakuri ya makuru abafitiye proof amakuru afite gihamya so ndabakunda kandi nongera kubabwira nti rwose mwoka byaramwe mukore subscribe cyangwa mururire.